Nawe ni forever, forever, forever. Nk'uko mubizi, ndacyari mu cyaro cyo kuri Amerika. Noneho byankomeranye, mwa bantu mwe, byankomeranye. Nirwo ndota, nirwo data, nirwo ndata, u Rwanda nirwo nshaka, nirwo father, nirwo mother, made in Rwanda kuva hasi mpaka hejuru. Rwandan boy, muhungu utagira imvururu, ya ntore yica umuntu amayogi ku maguru, b'abakobwa beza b'inyamata no mu Mutara baba. Uri kumva utameze ni byiza. Makuru ni meza. Ngo bimeze bite? Ariko ndeba uri ku mihengerezo, bimeze gute? Ahubwo se nta hantu wandangira akazi mwana? Urashaka imigombe? Mjomba. Urayishoboye? Eh. Urayibashije? Ndayibasha Ariko kabisa. hari umumabuza muri iki gipangu, we yarambwiye ngo ashaka umuntu ubasha, uzi gutwiga amakawunga n'iki byose. Uri ready? None se kamubaza. Mbaza. Aho hantu hari ibiryo, njye ngomba nshaka ahantu hari n'imiri. None ko ubwo ndi kubikubwira. Yo kugira ngo ubyemere. Eh. Njye ibikoresho ndabyitwaza. Uranabyitwaza? Niyo nasanga mabuja adafite umwuka. Amaye. Do. Ndi kubona na za myuko. Amasahani. N'amasahani. Umva wowe, reka nkubwire, uwo mumabuja we yashakaga, reka nkutakazeyo. Noneho nimara kugutakazayo, urumva, ubundi mwivugane siko bimeze wagira. Na Black Zone once again, listen up, listen up, yeah. None se reka nkubaze. Aho hantu baba bafite ibiryo cyangwa niyo wampa amafaranga? Njye niyo wampa amafaranga make, ariko nkarya nkihagira pe, nkarya nkahaga, kuko niyo wampa amafaranga make, niyo wampa Ikibazo amafaranga si make. ibiryo rwose, nawe ubundi te. Niyo narya nkahaga, man, ry'amafaranga pe. Muraho, muraho mabuja. Muraho neza. Umeze mute? Tumeze neza. Wowe washakaga umukozi cyagihera? Iyi ndashaka umukozi. Oya, mbona nari muzanye rwose. Mwiriwe. Bite mubu? Ni byiza. Meze neza. Ni amahoro pe. Amakuru se? Makuru si ugira sida y'inzara, ubukene. Ubundi gushaka akazi mpitamo n'uyu musore arambwira ngo ushaka umukozi. Niyo mpamvu tuzanye nyine, nibyo kuko uramushaka. Iyi ndamushaka. None se ubu akazi uragashoboye? Aha mwabuze rwose we, muri ibintu by'akazi se, akazi ndakazi pe. Akazi kugira ngo ubyemere, buriya jewe buriya kuva na kera nagiye nkora mu ngo z'abantu z'abakire, kandi njye ntabwo nsesagura. Buriya nimba uteka nk'akawunga, njye nzana nteka akawunga karinganiye, kagashya. Hari n'ukuntu bagashyira mu makoma maganda. Ntabwo gapfubye? Maganda. Ku buryo wakabugaburira boss? Boss, maganda ukagateka, ugashyiramo amakoma, ugashyiramo inkonya, noneho n'isafuriya ukayikomba kugira ngo akawunga kadapfa ubusa. Iwanyu ni hehe? Mu rugo. Mu rugo kubera ariko ntavuye nkiri umwana, ubu si bahinduye uburere se? Ariko ni mu majyaruguru, ni nko mu rugo. Ariko ku kibazo cy'akazi ko, ku kibazo cy'akazi, ubindekere, ubindekere. Ndaje nkaguhe, ariko ugomba kwitwararika, ukagenzura ibintu byo mu rugo, ntiwangize. None se mwabuja, ubu nashonje pe, ntabwo mwari mwagize? Ntabwo wari waje uriye se? None nari kurya he? Reka nkubwire, ubu ndeba mvuye kure za Nyagatare, za Nyaminuza, hajya n'inyami byose ni he? Nyagatare aho bita za Gasanga, ntabwo hazi? Za Nyagashanga. Niho naragiraga Niho inka. iwanyu? Niho, oya, ni mu rugo amajyaruguru, ariko naragiraga inka Nyagashanga. Umukire twabanaga aranyambuye. Ubu ngubu ndeba uko burangiye nanarize, nuko ngeze hano amarira yahoze. Naho ubundi ubu ni birebire. Okay, ngaho ngwino, ngwino nkwereke ibyo uzajya ukora. Yakoze kabisa.